ngwino twike maze twigumanire tugesho abana b'amanyashi bafite gahunda kwita fresh mu matako bigatinda bana bakagira ngo bakoroke muri gero reka mbabwiza ukuri mbaye ikinyarwanda byanjye byose niga nabo nakambukuganda ngomba kuzatura naguze ikibanza Rwanda nkaza muri etage nanjye nkabonga ingagari kuko byose nari binzajya n'ubugani nibyo nzakora byose bizashoboka rurema yanjye zo muhungu nzakorera byose niga baje kubasuhuza ni za gahunda nyine kwa kundi tubashakira umuntu tubahuza nawe mukumva beat abantu bakaganira bigakunda. Uyu munsi nyine abatumirwa b'umunsi naba batipe babiri ni kuri Everman official. Hari Pazo, yes Pazo na nande Mr Donat na Pazo bose ngo barimo bariyumvanamo kuri beat bose hari icyo bazi. Ubwo rero ngiye kubaha beat turebe badutemo hip hop cyangwa buri muntu bitewe n'ukazi nyine buri muntu adutemo. Gahunda niyo ngiyo, reka tuze turebe ushoboye kandi mwandike muri comment nyine munyereka ushoboye kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza. Kambatemo beat batangira turahera kuri inde kuri Donat. Mr Donat katuze twumve. Jia right Mr Donat mu gitondo cy'ingagari nabyutse tonde fata breakfast yanjye n'umugati nuko ndasona abajama barabyemera buse nakabuza babyukira waje kuri kero bankumangira bati byakoze nibitangaza cyane maniga yanjye ngwino twike maze twigumanire tugesho abana b'amanyashi bafite gahunda kwita fresh mu matako bigatinda bana bakagira ngo bakoroke muri gero reka mbabwiza ukuri mbaye ikinyarwanda byanjye byose niga nabo nakambukuganda ngomba kuzatura naguze ikibanza Rwanda nkaza muri etage nanjye nkabonga ingagari kuko byose nari binzajya n'ubugani nibyo nzakora byose bizashoboka rurema yanjye zo muhungu nzakorera byose niga. You're right. Aka gakino nzanamo ni kani kini game ni gato cyane kuri njye ndi Pazo on the mix nagakoleye Kigali kuva kwa LA genda nkatumika imihanda yose mbegeranye bajama bose bashaka kuzacira iruhande baparika ibihongo bose bashyira mu gikari na mikino mfite ubu ndi muri gahunda gukora umuziki ni nayo ntego njye mfite na mikino mfite njye I'm so ready making music bro tega amatwi manze kumva icara manze wige gukora umuziki bro udi hasi manze ufate y'amakuru udi hasi manze ufate icara maze wige gukora umuziki kuko down nagubaza ingendo twagiye abangaba reka bababeshe nigatumanuke mu gishanga twurura imisozi n'ibiti tugatarasa ku mashami twicara woshe turi n'udukende cyangwa se amapasi n'amahuku mu binani gusa ukuntu umuhigi abyuka afata ingana amatoga akirukanka cyane mu binani akajya guhinga gusa nanjye nemeye nabyutse ndi kurota inzozi zidashoboka gusa n'agashumi naricaye ndasoma ibitabo byose nduzuza registre ndazisoma abaganga ndababwira ni ikihe kibazo mfite manigasusa ngo ndebe ibyari byo wenda banere n'igishinge gusa ku mihanda nahakuye ibyinjiza ntago nari meze nk'ababandi babarora nari kubita rap abana bagahita bajya mwingi niga inzara bagacagagura abana b'amajipo gusa abana sibambaye amasutiye bakayakuramo bavuga bati ni wowe wanjye gusa nubwo ndi mutoya niga nduruzingo bamfata neza bagakunda tayi yanjye size yanjye iri oji na mitiniri sobi yo again shwa let's go anje tumusode kwishe tutajidu go ba ukubiti jada baka jenda bose baka chakuduha ndeba jeba guza boss bakavuka batujuwe ni hatari my bro maze gihe chisha mane
ubu tuvugana njyewe mfite money nacyo twavugane nacyo watubwira ubona hinduye style kuko mfite money bro imyaka irashize indi iratashe bigende nkora nikorera amabuye n'amabuni video 500 byikodera nk'imashini ubuzima bwari bwaracanze ubona ko ari danger Mr. Donat reka mbaye ikinyarwanda mabwiza inkuru mbabwira inkuru mbabarije umutima ese nabyutse mu gitondo inkuru y'incamugongo irambabaza ubwo Jay Polly yagiye atarambwira ibyo yagombaga kumbwira bikambabaza gusa nakabuza ku mutima ndumva mbabaye cyane byatari muze kumbabarira Maria yarashotse ku matema ndihanagura ibaze kubona umwana w'umuhungu wanjye ndimo kwihanagura Maria yashotse ku matama niko ibintu biraryana utazabona ndi gukata voitire cyangwa tafugenge zikagenda ku mamoto niga hari byinshi byatubabaje reka ibyo ngibyo uba wivugisha ngo nizo myoto bamwe mwumva ndi kuririmba insubirajwi mukagira ngo ndi Riderman waje hano gusa ndagira ngo mureke gusa nimushake mu by'imineke kuko ndaneke nimubareke kuko n'ubundi ndabona bafite kake keke mwekenye ku makeke ndumiwe babwira ukuntu Jay Polly yabigenjeje gusa yaririmba zaburi jana hip hop tuvuge ngo fondasiyo yarayizamura ubu ngubu nanjye ndumiwe ndagira ngo bibabwire bro kuko agahinda mfite nubwo ndimo ndapa bro umusaza kabaka yarashoboye Jay Polly rwose watuvuyemo usaba tipe wasize ntituza kwibagiwe wadusigiye imimba ku mutima umuziki wawe wadukoze ku mutima njyana yawe hip hop yakoze abantu ku mutima cyane kubera yuko warushoboye kandi washoboraga ibintu kabaka Jay Polly Joshua warushoboye rap defade nk'iyi ngoma yawe niyo nakundaga kandi njye nzahora nyishyira n'imbere bro Jay Polly Joshua Jay Polly rest peace Jay Polly I remember you you my brother nzahora nk'udirimba ibyo nkora byose mushide ku mutima zirikana yuko Mpano wansigiye nzayigumana ibyo ndirimba byose nubwo ndendapa njye nabikuye kuri Joshua kuva kera nkiva mu nda ya mama umusore kabaka nizo ngoma nakurikiragaho gusa natunguwe no kumva my bro atuvamo yagiye tukimukeneye yagiye aturi ku mutima ingoma yakoraga ibikombe yatwaraga amarushanwa atandukanye Primus Guma superstar ahantu hose yarakoraga Rudindo Gake Kigali City hose nahatageze aratwiga rest in peace Jay Polly aba bana bo bararenze kabisa mureke dukomeze dukore subscribe kuri Everman n'ikindi gihe tuzasubira ariko ibintu biba biryoshye nta kindi wavuga